ikiguzi cy'umunezero season ya gatanu episode ya 17. Ubushize Rosine nyuma yo gufatwa nabi cyane ngo yiyunguze igitekerezo cy'uko yahunga ibibazo. Ese icyo gitekerezo cyari kihe? Reka dukurikire twumve. Agahinda kenshi, kwiheba no kumva nta muntu afite byose byatumaga Rosine yumva yikunze kandi ntawe afite abwira. Niyo mpamvu ubwo yari amaze kwenda kuburara yumvise umuti w'ibibazo ari ukuzinduka ajya kureba umuntu umwe wenyine yaturaga ibibazo bye ari we Jacques. Ku bw'amahirwe umunsi ukurikiyeho wari weekend, bivuze ko Jacques ari ko yiriwe mu rugo. Bwaracyari yitegura maze afata inzira ajya kwa Jacques. Gusa agenda ntawe abwiye kuko yumvaga ari butebuke. Isanze Jacques ari mu amesa ndetse anaganira n'umuvandimwe we, arasuhuza mu ijwi ryo hejuru ngo bamwumve kuko yabonaga bose bahuze. Yaragize ati: "Mwaramutse yemwe ko mbona akazi kabamereye nabi." Jacques yabonye Rosine usuhuje maze nawe ahita ahaguruka aramuramutsa. "Umeze ute se? Ubusuje n'amaguru kuva mu rugo?" "None se nabiki koko ja? Rega ndakomeye, ntago ndageraho imbaraga zishira burundu, kandi biba bikeneye kugira aho umuntu atemberera kugira ngo arambure amaguru kwa muganga, niko bambwiye." "Ibyo ni byiza, ariko nanone ntukavunika cyane. Ujye ugenda hafi, utazahura n'ikibazo nawe muri kumwe." "Bameze neza ni kwa kundi kwabo, ariko uzi ko wamvugishije menshi ugatuma ntasuhuza undi mwana." Rosine yegeraho umuvandimwe wa Jack yari yicaye maze aramuramutsa. Amaze umuvandimwe wa Jack ati: "Ndabona turi hafi kumwe igikoma." "Cyane ni vuba, ariko we kuki Jack aza kunsura n'umubwire ngo muzane?" "Ariko ubwo Jack uramuzi, duraza ntabizi da." Jack yahise afata Rosine ukuboko aramubwira ati: "Reka uriya mwihorere, nitujye mu nzu twiganire n'ubundi tikurye sinarikira." Binjiye mu nzu maze Rosine aricara ariruhutse cyane, maze Jack aramubwira ati: "Kwiruhutsa se n'amahoro." "Ubu se nkubwire iki nshuti yanjye? Nimwe bisanzwe nuko gusa numvaga kuba mu rugo mbirambiwe. Nashaka kuza hano gukomeza kureba mu maso abantu bo mu rugo." "Ndabyumva cyane Rosine, gusa ujye wihangana kandi ukomere. Ahubwo reka nkuzanire imbuto kuko ndabizi ubu ntoya ziheruka kandi umwana aba azikeneye." "Wabiretse ko hariya niyo zaba zihari zirinda zishira nararebeshejeho amaso." Bakomeje kuganira nk'abantu b'inshuti kandi Rosine yarirekuraga kuko yahabwaga amahoro no kuba hamwe na Jack, umusore utaramutaye nk'abandi. Yamubajije uko amasomo ameze, amubwira ko iminsi ya nyuma y'amashuri yisumbuye iri kugenda neza, gusa amwibutsa ko akumbuye ku ishuri. Nimugoroba Rosine atashye, yinjiye mu gipangu bucece kuko yabonaga amasaha yakuze kandi akeka ko nyirakuru na mukase bashobora kuba bamubona. Arimo yinjira, Karenge yaramubonye maze aramurembuza ngo aze aho aramubwire. Rosine aramwegera maze undi ati: "Noneho buri ijoro ntabwo rero muri uru rugo pe. Ubwo ese wari ukiri aya masaha?" "Kubera iki se? Habaye iki?" "Nyogokuru wawe uzi igihe yaziye? Umva, yaje arakubaririza yakuze. Mbese yitonganyije cyane." "None haranyica, none se mbigenze nte koko?" Rosine arimo aganira n'umukozi bumvise nyirakuru arimo aza, maze Rosine yikinga ku ruhande ngo atamubona. Nyirakuru yegereye Karengera maze ati: "Ese we, ninde numvise wavuganaga nawe?" "Reka nawe nari ndi kuri telefone." "None se ka gakobwa ntabwo karataha?" "Oya, ntabwo araza." "Nuko nari kumwe nawe, ariko namugira inama yuko bibaye byiza atagera muri uru rugo. Ubu se araza ansobanurira ko avuye?" Rosine ibyo byose nyirakuru yavugaga yarabyumvaga, atangira kugira ubwoba yibaza icyo aza kumusobanurira. Yarebye inda ye, amarira arazenga kuko yarebaga iyo ndahuza mu bibazo, ndetse akibaza n'igihe bizarangirira bikamuyobera. Yaragarutse yegera umukozi n'amarira mu maso amaze ati: "None se ubu koko ndavuga iki?" "Ubu ni se uvuye?" "Mvuye kwa Jacques sha." "Ka rero nkugira inama, genda winjire mu nzu bicece, ubundi nugera mu cyumba cyawe ukingeho ntihagire uza kukubaza umubwire ko waje kare, ahubwo ari uko waje ugahita uryama." Rosine yumvise iyo nama agiriwe ariyo, maze afatiraho nawe aragenda ajya mu cyumba cye bucece. Yagiye afite ubwoba, ariko se wabonye ageze mu cyumba ndetse arakinga kanakinga ntawe ubyumvise. Yageze mu cyumba ariruhutsa, maze nawe aboneraho guhita aryama. Rosine arimo atekereza uko umunsi wagenze, yari kwiyamarira menshi cyane, yumva agahinda karamwishe,
atangira kwivugisha atonganya Imana ati ariko Mana ubwo kugombana muri ubuzima byarakunaniye ubona ari njye ubereye ubuzima urabona urugamba ndi kurwana njyenyine kuki wandemeye ibikoko ni iki nacumuye ubu suragira ngo ndambirwe ubuzima niyahure bizagushimisha se nyumva akadomo rwa Mukasa Rosine yicaye ku cyumba yumva Rosine arimo kwivugisha narira ahita yihuta ajya kubwira mama Patrick ko Rosine yaje bombi baza ku rugi ubundi barakomanga Rosine yabanje gutindamo maze nyirakura akomanga nk'uwenda kurukuraho Rosine yegera imbere arafungura maze nyirakura ati Dreye n'amasoni menshi akose waje gufungirana mu cyumba kugira ngo tumenye ko aje kare nyirano ugiye kumbwira aho wiriwe Ntabwo mvana kuko ndumva ntameze neza. Kuki utameze neza? Ubwo se ubundi aho hantu wiriwe, babazwa n'iki kukuvangira. Kubera ubugoryi bwawe, mba mbona nabyaye kugutera inda ya kabiri bitagorana. Denise yari wacecetse nawe yese yungamo ati. Oya nabanza atubwire aho yiriwe ubundi ibindi biraza nyuma. Wari urihe kugera aya masaha? Nari ndi kwa muganga kandi naje kare ibyo kuzuza amasaha sinza mu bikoye. Denise yahise avuga ati. Umva ye, waje kare. Kare ryari ubwo ko nahoze muri iki cyumba mu kanya ubwo waje kare ryari koko. Mama Patrick yaramwitegereje akomeza gutekereza ukuntu arimo kubabeshya, maze aramwegera bamukubise urushyi ku itama. Rosine yamaze akanya ataramenya ibimubayeho, ahita yegera inyuma aricara ku buriri anafashe ku itama. Nyirakuru yarakomeje ati. Ni kwa gakobwa we. Ubu ducuriye kano, hari umungana. Onago byantangaza wagiye kwiruka mu basore dore ko buraya buzakwica nka nyoko dore ko aricyo cyamuvanye hano agasiga umuhungu wanjye akajya gushaka abandi bagabo ose bimumariye iki ko havanye inda nawe akaba yisigaranye ariko ujya wirengagiza ko hano ari wanjye nshaka no kwirukana nzongera gusanga hari ahantu wagiye ntabwo tuzabyumva kimwe ikindi kandi Sinshaka kwa hari umuntu uzongera kukureba na kaga gasore singashaka hano. Mama Patrick na Denise bahise basohoka aho mu cyumba maze Rosine gake gake igikaho urugi arakinga. Yumvise imbaraga zishize maze aca bugufi ishyiraho hafi y'urugi asuka amarira. Ahagaze aho mama Rosine aho yari ari mu rugo akora imirimo mu rugo yabonye nyina aje kumusura bararamukanya maze amuha ikaze bajya mu nzu. Nyina yahise amubwira ati ndabona imirimo yari yakwishe ubu siriya myenda yose niwe wayimeshe ni njye wayimeshe rwose umuhungu wanjye yanduza imyenda ku rwego rwo hejuru ubu ni se yagiye ku ishuri cyangwa wagiye gusura abandi yagiye ku ishuri none se mama umeze ute izi neza ariko nabonaga ntaherutse hano ahubwo wese umeze ute nanjye ndabo bisanzwe bimwe byanjye Gusa amaze iminsi numva ntekereza umukobwa wanjye cyane. Sigenda hari umutima uhagaze kubera kumutekereza. Ariko byiriwe nawe ukabije kuterera iyo. Ubuse Rosine ntari hafi kubyara koko kandi hariya hantu. Rwose si impamya ko amerewe neza. Wakagombye gushaka uko wajyayo ukareba uko amerewe. Ubundi se ruriya rugo wazajya urwinjira muti. Mama Lina yabwiraga umukobwa we gutya atazi ko amaze igihe agerageza kwihuza n'umukobwa we. Ariko ko nta na rimwe byigeze bimworohera. Abo babyeyi bakomeje kuganira bifatanya mu gahinda, gusa mama Rosine yumvaga afite icyizere ko rimwe azongera akiyunga n'umwana we bakanagira ubuzima bwiza, uretse ko atarazi inzira bizacamo. Iminsi yaricumye, Jacques aza kubona ko hashize igihe atabonana na Rosine, maze afata umwanzuro wo kujya kumusura. Mu minsi yari ishize, Jacques yari yaravuganye na Rosine kuri telefone y'umukozi w'iwabo, amubwira ibyamubayeho umunsi yajyaga kumusura ariko ntibyatumye atajya kureba Rosine kandi abizi ko bitamworoheye Jacques yasanze umukozi wo kwa mama Patrick Karengera ari guhanagura ku ibaraza ryo kuri salo aramwegera amubaza niba yabona Rosine vuba kandi ku isiri ntawe ubibonye Karengera yaramubwiye ati ese Jean ntabwo Rosine yakubwiye ko nyirakuru atagushaka aha umva ndakwinginze uveyo hano rwose atagusanga kukureya mwana w'umukobwa mugirira impuhwe kandi bagusanga hano ntabwo ari wowe ubizira gusa ahubwo niwe
Jacques abitekereje yumva ibyo bamubwira nibyo ariko akumva kuba yaje akagenda atabonyero zine nabwo ntibyabisa neza. Yesu avuga ati none se wacyuka mumbwira akaza nkamusuhuza gusa ubundi nkahita nigendera. Karengera aramubwiye ati erega ibyo ntabwo nakubwiye ko byananira ariko ikibi ni uko nashaka ko hari ugusanga hano kandi bakabona uje kureba Rosine. Nyemere urugende rwose nyirakuru ataraza. Jacques yumvise atakomeza kwinginga arahindukira ngo agende ariko akimara guhindukira yumva umuhamagara mu ijwi rirakaye cyane ahindukiye asangana nyirakuru wa Rosine maze umukecuru ahita amubwira ati ariko musore njye mpora nibaza ikintu uje gukora muri uru rugo kikanyobera. Jacques yabuze ibyo avuga ahubwo akomeza kwitegereza nyirakuru wa Rosine isoni ziramwica atangira kwicuza impamvu yaje aho kuko yatekerezaga ko uko byagenda kose ashyize Rosine mu kaga gakomeye. Umukecuru yaramwitegereje abona ntacyo amusubiza amaze ati umva rero wa muhungu we utazatuma hari icyo dupfa kandi ntawe tuziranye uretse kukubona wishyanutsa muri uru rugo. Ndashaka ko bibaye byiza utazongera kugaruka hano niba wumva ukunze uwo uje kureba hano cyangwa nugaruka muzasubiraneyo. Ubundi ko mambo nuhangayikiye Rosine uhora uza kumureba ubundi afite uruhare iki mu guterwa indakwe? Uri umugabo we ngo mbimenye tujye tukwakira nk'umukwe? Nshobora kuba mbivuze gake nitonze ariko nzongera kukubona hano kandi uje kureba Rosine. Sinzi, reka ndekera uri mukuru icyo nshatse kuvuga uracyumva. Nyirakuru wa Rosine yahise ahindukirira akarengera maze ati nawe kandi sinzongera kubona ukingurira uno muhungu papa nawe kukubuza ikintu ahubwo urenzaho ukagikorera icyo. Jacques yumvise atagenderaho maze abaza nyirakuru wa Rosine ati ese mukesho ubona uza abona ijoro? Jacques noneho yihagazeho ubu si bibiri abagwa amahoro we na Rosine? Reka tuzakurikira ubutaha uko bizagenda. Icyo gice mumaze kumva cyanditswe na Yvette Iradukunda kinononsorwa na Dominique Kubwayo yasomwe na Jessica Manzi Mugeni ndetse na Samuel Dushimimana. Amajwi yafashwe kanatunganywa na Izerimana Fiacre. Tubibutse ko mu gihe inkuru iramutse gucitse ushobora kujya kuri YouTube channel yacu yitwa Nyumva hanyuma warangiza ugakora subscribe. Mwakoze kudutega amatwi Nyumva akadomo rwa ntukicwe n'irungu.